Yes, ndagusuhuje cyane hano kuri No Mag TV. Reka mbasuhuze cyane kandi mwese mbahe ikaze muri video y'umunsi cyangwa se mu isomo ry'uyu munsi. Ya ubusambo bwabaye bwinshi muri iki gihe cyangwa se ibintu bijyanye no kwiba amakuru kuri internet cyangwa se no kwiba ibindi bintu ariko bakoresheje ikoranabuhanga. Ni ikintu cyeze muri iyi minsi. Ese byaba byarigeze kubaho umuntu akakubwira ngo kanda kuri iki runaka, akaguha link kuri WhatsApp, akaguhibereza ibintu ngo kandaho ngo tsindire ngo amafaranga, ngo tsindire ngo amayinite, ngo ubone ibiki n'ibiki. So n'ubusambo bwateye muri iyi minsi, aho umuntu ashobora kwiba amakuru yawe aguhaye link ugakandaho rimwe gusa ngo ugiye gutsindira ibihembo cyangwa se n'ibindi bintu. Nibyo tujya kuza dusobanura hano uyu munsi kuri No Max TV, kugira ngo usobanukirwe byinshi. Ni technology nk'ibisanzwe tubageza hano kuri No Max TV. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ukurikira video zacu zitandukanye hano kuri No Max TV. Umunsi ku munsi tubagezaho amasomo atandukanye ndetse n'ibiganiro bitandukanye by'umwihariko technology. Ukande subscribe, ukande niyo nzugira ku ruhande kugira ngo ujye umenyeshwa niba hari video cyasohotse hano kuri No Max TV, ndetse ukande like ndetse ukande na share kuri iyi video. Tugiye kureba rero uburyo wamenya neza ese ni iyihe link ishobora gukandaho cyangwa se ni iyihe link idashobora kunyiba amakuru kuri internet. Ni iyihe link nakandaho ikanyiba amakuru cyangwa se ikanyiba n'ibindi bintu kuri internet cyangwa se ni iyihe ngomba kwitondera. Nibyo tugiye kureba uyu munsi. Niba hari igitekerezo twandikiye muri comment cyangwa se ikibazo cyangwa se n'indi nyuganizi utwandikiye muri comment hasi kugira ngo tubashe gukomeza kubana no kuri Max TV kandi ukomeze gusobanukirwa byinshi. Ntabwo dutinda rero kadutangire, turaza kwishyura muri internet nk'uko isanzwe ikora. Turebe ese iyo miterere ya link ushobora kuba wakoresha kugira ngo ibe yakwiba amakuru ni iyihe. So nk'ubusanzwe rero ubundi kugira ngo amakuru bayibe, ziriya ni link dukandaho ni website runaka dukoresha. Ushobora gukoresha ukuvuga ngo ugiye kujya wenda ngiye gukanda kuri website runaka, ngiye gushaka amakuru runaka nk'uko najya ku website ya leta runaka, urugero ngiye kuri website ya Ministeri y'Uburezi n'urugero, ngivuga ngo www.minidika.gov.rw. Yes, cyangwa se ngiye ku yindi website runaka, urugero ngiye ku gihe www.igihe.com, aho ngaho tujya kuri website. Ariko noneho n'izindi link abantu bahita bazana, ugasanga bahise bazanamo izindi link zishobora kukuyobya, urugero www.mtn.co cyangwa se ya MTN. Yes, nka website ya MTN, ugasanga bahise bahinduramo akandi kantu gatoya bakaza gushuka ngo ni amayinite ugiye gutsindira. Kandi ugiye kugira gute ni amayinite ugiye gutsindira? Ni megabyte ugiye gutsindira, ni telefone ugiye gutsindira, kandi mu by'ukuri ari amakuru yawe bagiye kwiba. Nuko rero bikorwa muri iyi minsi, ibintu byarateye, ni ibintu byabaye byinshi cyane kuri iyi si, aho usanga amakuru bayiba muri ubwo buryo. Kandi wowe ubikinisha utazi ko mu by'ukuri bari kwiba, kandi utabashije kugira gute kubyitaho cyangwa se ngo uparing attention urebe. So ni gute ushobora kureba iyo link niba ari ubusambo cyangwa se ari link y'ukuri? Icyambere, link nyayo iza kubitangira itya. Tangira www cyangwa se y3@. Yes, y3@. Yes, reka dukoreshe igihe www.igihe.co. Ya reka dukoreshe wenda iyi website cyangwa se iri zina. So uri kubona ko iyi ni website, iyi ni website. Aho ngaho rero kugira ngo bakwime amakuru, ushobora kuzasanga nk'umuntu mu kimbo cyo kwandika iyi website yanditse gutya, mu gihe cyo kwandika iyi website yanditse gutya, ukaza ugasanga yagize gute yahise ahindura yandikamo ibindi bintu. Wenda reka twandikemo indi website. Ushobora gusa website inyinshi zitangizwa n'ikintu www cyangwa se na https, ariyo aranga iki, aranga server yawe cyangwa se transfer ya hypertransfer ya protocols ya internet yayo. Aha ngaha rero ni iki? So wenda www.businessway.com. Sorry. Yes, www.businessway. .com. Yes, iyi ngiyi ikaba ni iki? Ikaba wenda ibaye nka website tugiye gusura cyangwa se tugiye kurebaho amakuru. Yes,
Reka turebe niba iyi website ishobora kuba ibaho. Yes, you see hanga rukona ko iyi ntabwo ibaho mu byukuri cyangwa se ni website itari recognizable muri internet itazwi. So niba itazwi rero, iki giye gukorwa n'iki? Umuntu yagiye guhindura wenda kugira ngo abashe kuyakora amakuru yawe, niba uzasanga ahise aza hano akaza muri business way, mu kimbo cyari abantu hano handitse business way, akaba hindura akandika ngo business www.business ukona ko hari way cyangwa se yes hari way hari business way kandi ukona ko business ndi kwandika s ebyo cyangwa se double s nimba ari double s wagacaza akagira gute akandika business way. So uri kubona ko ni business way mu byukuri ushobita usoma usanzwe zibona business way usanzwe ziko ari business way usanzwe ujyaho wagira gutya gutona ko ari business way. Ahangaho uri kubona ko harabonamo ikintu kimwe, harabonamo inyuguti imwe ya S. Kuba ari inyuguti imwe ya S rero, ahangaho ugomba kwitonda ugashishoza neza ukareba niba ese urubuga ngiye gusura rwujuje ibisabwa koko nk'uko ariyo ngiye gusura, nk'uko ariyo website nsanzwe nzi cyangwa se nshobora gukuraho amakuru yizewe. Ese yujuje ibisabwa? So abantu benshi rero bakunze gufata iyo bashaka kureba amakuru cyane bakunze kugira gute kwifashisha guhinduramo inyuguti imwe gusa, agahinduramo inyuguti imwe gusa akagira gute yayiguhereza utihutiye kureba ugahita ugira gute ukagira ngo ugiye gukanda amakuru nyayo cyangwa se kujya ku makuru nyayo cyangwa se kujya kuri bya bihembo nk'ibindi bisanzwe ukagira gute ugasanga wayobye. Ni ibintu bisanzwe biba nko ku Amazon. Amazon ariyo company nini cyane ikunze kwamamaza cyangwa se gutanga ibintu bitandukanye, ugasanga umuntu wese agira gute nawe wahinduye gutya baraguhereje ngo ugiye gusindira telefone, ugasanga ibintu bigeze gute biradogera muri telefone ya mukanya gatoya, ugasanga yari bazo ariko kubaza usubiza ugira gute, ariko mu gihe cyose uri gusubiza burya amakuru yawe agira gute abe ari kugenda. So ujya gusoza gusubiza amakuru yawe yagiye utazi uburyo yagize gute utazi yagiyemo, nawe uri gusubiza ibibazo ngo utsindire ibihembo. Ubu ni uburyo bwa mbere bashobora gukoresha. So reka tugende none turebe ubwo bwa kabiri bashobora gukoresha kugira ngo amakuru yawe yagereho byoroshye, kandi nawe ugomba kwitondera kugira ngo ugire gute kugira ngo wirinde babajura ku internet bakwiba amakuru yawe. So ubwa kabiri rero twari tubonye ko ari business way dukoresheje, none tugiye gukoresha indi ya kabiri. So urubuga twibanaho nyirizina n'abakoresha muri video ni businessway.com www.businessway.com. Wenda reka dusuppose ko n'ahantu tugiye kujya dukura amakuru kandi hizewe ariyo business way. Ubwa mbere tubonye ko bayibwiye inyuguti imwe, hanyuma ubwa kabiri ni ubuhe? Ubwa kabiri araza ahita yongeraho akandi kantu gatoya gatandukanye n'iki gatandukanye n'ibyo twari turimo. Urugero ahita aza akore subsite noneho ya rwa rubuga www yari business way, ahita aza noneho yandika ngo business way. Uri kubona ko noneho yanditse neza ko ari business way, ariko noneho ahita agira gute ahita yongeraho nk'akandi kantu. Urugero yongeraho ngo .com site, ayibonye nk'ubu ngo ahita yongeraho .scamsite.com. So uri kubona ahise yongeramo akandi kantu ko hagati aka scam site yari business way, ariko ashyiramo ka scam site. Uko biri kose iyi ntabwo ari website igeze gute yuzuye, ahubwo ahise agira gute ahise iba subsite. Aha ngaha icyo akoze ni iki? Agiye kukuyobora kujya kuri ya website yiwe yitwa scam site. Ya scam site yari business way, ariko ashyizeho scam site ugiye kujya kuri ya website kuko ni subsite ya creatinze kuri ya website ye. Uraza gukanda kuri iyi link nimeze gutya witondera utayizi, ugakandaho uzahita ujya kuri iki, kuri ya site ya scam ye cyangwa se ishobora kuba yakwiba amakuru mu buryo utazi. So niba usanzwe uyizi ko yitwa gutya ihari usanzwe uyisura ukabona nta kibazo, ushobora kuyijyaho ugakuraho amakuru nyayo. Ariko niba uzi ko utayizi ugiye kuyikandaho gusa umenye ko amakuru yawe ushobora kujya gute ushobora kuba wayabura mu buryo utazi. So amakuru kuyabura ni ibintu utari gutekereza, ahubwo uri kubikora wenda ubona ibindi bintu uri gukora, ariko amakuru agenda mu bintu uri kugira gute mu bintu uri gukora, wibwira ko ari ibindi bintu uri gukora cyangwa se biryoshye cyangwa se uri no kwiga cyangwa se hari n'ibindi bintu uri guharanira cyangwa se hari ibihembo ugiye gutsindira, ugasanga amakuru yawe agize gute yagiye. So ni uburyo bwa kabiri ushobora kugira gute ushobora kwibandaho. Hanyuma rero hari uburyo bwa gatatu ari nabwo tugiye gusohorezaho, nabwo ugomba kureba neza kugira ngo umenye ngo ese ninde ushaka kunyuma amakuru yanjye, ese ninde ushaka kunyuma amakuru muri telefone, ninde ushaka kugira gute na gute. So ubwa gatatu rero ugomba kureba neza ese link bakohereza kuri email, bagukorana email, email yawe urayifite, ugiye kubona ubona umuntu runaka rukwandikiye kuri email aragusuhuje cyangwa se akohereje nk'ifoto
akoresha agafoto ye kiwe akubwira ngo ni iyiwe cyangwa se agize nk'indi tekisita aguhereza ngo kanda hano ngo unyure kuri iyi linki tuganire subira bintu nabyo ujye byitondera iyo aguhaye ifoto ukayikandaho ngo mu gihe uganira burya bashobora kuyagira gute yakuye mu kuri yawe byoroshye kuko ijya foto aba yayikozemo link nabyo ntituzarebamo muri video ikurikira cyangwa se ubutaha tuzareba neza aho umuntu akora ifoto akayikoramo link kubyo nabwo ifoto yanjye nayikozemo link ukayikandaho ugiye kwireba ugasanga nanjye ngiye kwiyo makuru yawe so ni umuntu utamuzi utazi ngo nubahe akaguha ifoto ye ngo ikandeho ngo irebe ngo view my picture or what and what ugomba kubyitondera ikindi ukitondera iki ukitondera link n'amatexte y'abantu zigute y'abantu utazi so nubwo byo bitagoye twabateguriye bw'ingenzi kandi bwibanze ugomba kureba kugira ngo amakuru batazayiba so n'ahantu ni ibintu bisanzwe wenda twakoresheje business away ariko ni ibintu bisanzwe biba cyangwa se n'umuntu ashobora gukoresha akabazi ko wenda ukoresha MTN agahita afata MTN n'agahinduramo akantu gatoya cyane MTN we agashyiramo akantu gato cyangwa se agahita ashyiramo akandi kantu gato wayireba utabanje gusesengura ugasanga warugiye wenda wavuze ngo ugiye gusura MTN kuri website ya MTN ugasanga ugiye kuki ugiye ku bindi bintu bigiye kugutwara amakuru yawe so ndagushimiye cyane rero ugomba kubyitondera byose iyo utarishuwa neza ukabanza ukitonda cyangwa se ukabanza ugasoma neza ugashishoza niba hari ikibazo twandikiye muri comment ikindi ku like kuri video ukore share ndetse ukore subscribe niba utarayikora ukaniyozera ku ruhande kugira ngo ujye ukomeza dukurikire hano kuri Nomax TV ni technology nk'ibisanzwe ndetse n'andi makuru atandukanye tubagezaho ubucukumbuzi ndetse n'ubundi bushakashatsi turabakunda cyane mukomeze mudukurikire hano kuri Nomax TV ciao ciao